Baziguriye inaha mu Rwanda, ni za zindi batoroshaga umuntu nawe wumvaga ngo umuntu ngo bamumuritse, ngo bahita ngo babona Gira vuba, ngo amagufa ge vuba, rwose bw'idarabye. Avandi kwigendera. Umurikaga umuntu ntabwo waguhisha ikintu, ubaga ufite itoroshi ryawe, uri guhita umurika, ukabona amaraso ge rwose, ukabona imitsi, ukabona mu nda ye. Ubu se ubwo iracaginga? Byose ukabibona. Ubu njana Caginga mvanayo ni umuriro ugukoza. kuko njana caginga. Eko Mana y'isi! Ko umurasire gwanje. Imiriro si nazo nizo zigiye kuba ikibazo kandi. Ubundi nari nshaka itoroshi y'amabuye, ntabwo nari nshaka iy'umuriro. Ushaka itoroshi Nari y'amabuye? nshaka iy'amabuye, ngaho none ndebe. Ako si ruzi waje urajana n'ibigezweho n'iterambere, iryo ni ryo torosha abazamu bose bari Wakumu gukoresha. Karihe? Aka. Aka kumu noze njanda yatsa gute? Ugusunikisha. Si ubundi wareka tukabire? Wowe wagerageza uhanga ubwo bizagusaba kuzaja urajana ku irondo indiga. Ande? Ibiki? Nta bigoye birimo. Nuko se nkajana indiga ku rondo, ubuze uwamfata yagira ngo ngiyo ndiga ndayimaze iki? Ubwo koko iryo torosha uri kurinenga hirya. Iri toroshi nje ntabwo ndi kurishima, kandi nifite n'izindi gahunda ngiyemo, ngiye gutanga ibyacana rumwe, none nawe njanye mu matorosi, ninsanga abayobozi bagiye ndabyerekana. Kuki? Ngiye kwerekana imbabura batanze, ntabwo uzi ko se ubwo munsi ariko barabaza. Uzi nibiri iwawe, nturasanga bagutegereje. Bande se bande? Bakayibereka. Ubu umuyobozi aragera iwanje yicare ngategereje ngo nagiye mu matoroshi? Wafata itoroshi tukabireka, wenda aho nyine tukazabipanga ikindi gihe. Ntabwo ko twabibarana, kandi niyo mpamvu uri kubona nsigaranye muri iyi nzu. Reka rusiya none se reka n'abari aba bantu b'abapaturo ukoreraga bazaje baragushima. Ubundi se ungura ikintu nawe ntibibemo ibibazo? Ngo ntija aho ngaha ngaha bikokora. Kugura nawe ikintu Bikoko. mu kanya nk'ahabika Andaye. rwa sereri. Ja kunyendera. Ugiye kuja kunyendera urwuye, turikumvikana? Nyaruka uzane n'imitsima. Imitsima ingahe? Si nuko 500 niko garavamo inzuge n'imitsima? None se ntabwo aragarura magana Ntabwo atanu tukivugana, nyaruka sha. Ntabwo tukivugana, si nuko Turacyavugana. Umva we, bikoko bikoko. Ariko Nuko ibintu birengeje. Kirana urugo. Witonde cyane, utagura ibintu birengeje 500. Kuko None se none iyi toroshi ntabwo iyi toroshi ndaje kuyigura 1000? Iyi se nshyashya niyo mu iduka ni kugura amatoroshi k'1000, iyi aka kanya irimusha. Make. Dore ko wemba urayibonye. Iyi karavera arayintishije. Nuko ubwo urababwira ngo iki? Ikindi ni uko baraza bari gushaka ibyabo, se nkabibereka. Sha, ngaho umereza kubona ko abambere bo amagobagura bagabonye, ntabwo 500 nigende cagere rwarabagakugujije. Iryo toroshi ni kurifashe. Iri uyu muhungu ari kongera ubu hanjanda akanda koko ryakegerekwa. Rugukanda ibiki? Ndi gucanisha ku rundi iri zizi ryanje. Ese itoroshi ryanje niryo rigiye kuja riraremesha amarondo? Itoroshi ryawe, iri rero toroshi ryawe gerekwa. Ese iri ntabwo ari rya toroshi ryanje mwa? Dana ndebe niryo ari guhaye ate? None se nsabe ntiyambwiye ngo nirye? Inde? Nsabe. Nsabe se agiraga itoroshi? Niko nsabe. Umumpereye itoroshi uko uryita iryawe, ugiraga itoroshi. Murabivugana none se nje Hano, hano. None se none bigende Siba. ko narageje no kumana amafaranga, ngaho uhora undebe. N'amazi. Uhora undebe. Mugabo uyu usura muyobewe. Kandi rero ntimutamenya ubwenge, mporaga ndababwira ngo ntihakajye ikintu kija kiraza kundindagiraho. None se ko narangije kugura, wowe urongera ubi ngaho compereza amafaranga kanje cyangwa ukamuhereza. Genze nimba ntamuyobe, ariko si koko nsanga. Njye ku ishuri ryacu ni jye muntu wa mbere mu kwiruka, nayo amarushanwa yabaye ejo bundi wumva ishoboye kuvuga. Nawe Njye se- waje ndi uwa mbere, njyewe naje ndi uwa mbere mu kigo cyose. Weho naho baba bari kuvuga ati bari kujana n'abantu bafite ubumuga, ntibakujana. Akaswingenge. Wewe? Njye bantoranyije ndi uwa gatatu mu ishuri, ndi uwa mbere mu ishuri, naje ndi uwa mbere mu kigo. Naho baba bari gufata abantu 20 mu ishuri, wowe nta n'ubwo waza muri batanu ba mbere wewe. Njye none naje ndi uwa mbere mu kigo cyose. Reba ubwo buguru bwawe bwamwe ngo bwakuru. Nose uzi ngo hirukaga abantu bakuru banini nkawe, natwe batoya nyine. Ntuzasuzugura abantu babyibushe sha. Ubuze takaswe da ko nabasize kandi bari barimo, ariko naje ndi Njyewe uwa mbere. kugira untemere, njyewe umunsi umwe mu kigo habaye amarushanwa yo kwiruka, tukaja turazenguruka cya kibuga cyacu cy'umupira inshuro itatu. Abanyeshuri bose nkaja ndabasiga nkabakorera arere tu. Nawe se warirutse? None kugira unabyemere n'abarimu narabaganjije. Weho Abanyeshuri bavaho. Niwo mubyibuho ungana gutyo ukiruka ugasiga umuntu Ndi wowe. kukubwira ngo abanyeshuri bavuyeho nanjye nsiganwa n'abarimu. Wowe uri usiga n'abarimu. Hari habuze gato ngo n'abasekirite Bikoko, baze. wimbeshe. Njyewe Kanze nkwereke, sibyo? Kugira nemere ko njyewe wirutse ugasiga abantu bose n'abarimu yemwe. Siko umbwiye? Ntushaka uzane n'abandi bantu njyewe nkwereke. Mwemeze. Kanze nguhe akazamini gatoya, sibyo? Reba hariya kuri biriya bibati. Ngiye kubara gatatu. Wiruke ndabara iminota 2 nuba wageze ngenda ahita nkwemera. Iminota 2 yikerewe. Bara amasegonda 3. Ehe. Sariya kuri hariya teganye n'iriya ntuzi. Yes, ni hariya. Atari njye. Njyewe uri kukubwira ngo nyine wowe ngiye kubara gatatu, sibyo? Ko bari bantu. Oya, ariko uzi kuvuga ati amasegonda simbwiye ngo ni iminota ingahe ko rero? Amasegonda 2. Ngenda bavuye kuri biriya bibati ngaruka. Ngiye kubara. Bara 1 2. 1, si witeguye? Bara. Twagiye. 1 2 2 3. Kugira unemere ko nasize n'abarimu. Nakubwiye ko ari ndabara gatatu Bara ukaba nyine. wagiye. Ready? 1 2 3. Bara mu Kinyarwanda rero. Asi nawe umwana wiga. Twagiye. 1 2 3. Igihe hakivuyemo. Uzuvuga ko ni wa muntu wiruka agasiga ba meteresi. Ubu koko ni wa muntu wabaye uwa mbere. Ubu ubaye iki? Wambwiye ngo wirutse ibirometero ukaba wirutse santimetero ukaba ndi kubona ibihaha uje utagihumeka. Ahubwo kangufatemo gatuza udapfa. Haguruka wakina. Si wowe wiyemeye, si wowe wiyemeye ngo uzi kwiruka. Si wowe wiyemeye, ibyo birakureba. Haguruka hano. Umva rero ibintu byo kwemera ntuzabyongera. Ureba si wari upfe unyemewe ngo warirutse ngo wiruka ibirometero gusiga abanyeshuri ku kigo cyanyu bose ngo abarimu urabasiga ngo ubu wa mbere ngo aha cyane koko umva ikizamini uragitsinze pe. Nge rero nanjye kanigendera ubwo nahejo, sibyo? Tuzasubira nyine. Ariko nzakwemeza ubutasha. Amafaranga gasabi gatanu noneho yanica. Baranica. Gasayi! Kunaniye wa mwana utangiye no kuntangira ibintu. Mereza itoroki ryanje nigende. Ntabwo rero witonde witonde. Kandi nimwabuzaga no kunshukira abana. Ugatekera umwana uyu umugabo muto wo gucuka. Ziba! None ko maze gutanga amafaranga yanje uri kugira noneho bigende gute? Yariguze gihe ki? Iri toroki ntabwo ari iryawe. Iri toroki ni iryawe wariguze gihe ki? Uko mana ko. Ngo ni iryande? None se ubwo uri kubona byaba biragenda gute? Coka hano no munsi ubize amafaranga. Ubaye ingegera burundu birarangiye. Uzi ko n'izi nzugi nzasanga wazishyuhore mu ndebere mwa bantu. Mumbore mu ndebe. Ibi sinari ndi kubikema ngo kuva naka. Umuhaye angahe? Muhaye 500 kandi muhaye inoti y'1000 kuko arangarura 500. Gusa go bundi uragarigata mike. 500 mubwira guheza. Ni 1000 arangarura 500. Uranyasama hona. Agera kwa witonde gera kwa witonde utabeka iryo torosho ugasanga hano turahasira ibanza. Ari. Yera mpereza itoroshi ryanje cyangwa unsubize amafaranga. Urebye nanakwishyuza n'ibintu byose mburagamo. Ngo ngwiki? Sibyo? Ibintu mbonye hano iwawe kangahe? Cyanaga amasafuriya n'uyu wagagurishije. Ngaho wumva unyumvire. None se uburi kubarira amafaranga yanjye, noneho ndakabazanira ho nyine. Uburingiti bwanjye ntabwo ariho wabuguze. Ubuhe buringiti? Kandi nabwo bwa mbere ngeza, si ubwa mbere ngeze aha ngaha. Si kuko nsanga. Ariko ubundi wambwira ngo ndi kwinginga iki? Wambwira ngo ndi kwinginga iki? None nawe iyi mbabura urayibona, umpaye amafaranga. Ujyaniye imbunda. Genda! Uzi ko mwarambonye? Mbese urayijanye ni iyawe ko mvuye kuyitirira? Kumana cya kumbereye ikigeragezo wa mwana we. Kumana koko. Hajya ubu nimpfa nibwo uzishima. Birigita rero, ihute umunyakirira mbabura. Ihute uyizane. Gira vuba sinyaduka. Yemwe mwaramutse, mwaramutse ye nsa waramutse. Kumare cyane, Nyirabutaro. Yego. Muraho? Amakuru ki? Turaho, si ndaho hehe shaho umwana wa mama. Mfite ikibazo kindemereye. Ikibazo kikandoko. Mfite akana kandembanye, karwaye indwara hari ni nka 90. Ndi kuja kubona mu kanya nkabona gahinze umuriro, mu kanya nkabona kararabye, mu kanya nkabona gahekenya amenyo, nta umva ni birebire. Ni muri turiya twuzukuru? Ye, none rero nawe ndi kugira ngo weho umenye iby'umuji uje kunshakira imiti. Hari icyo si sinaje kuzishaka imiti, si nkaho ari byo nkoraga ino, si nkaho ari byo bintunze, niba barababwiye. Ariko rero uko nguko mbikubwiye akaba ari kugenda uravuga nyine ukuntu ari kuja barabaraba, nagenda bikubwira mu bigwi. Ngaho gira rero. Ntaco naje kuzikwendera, naje kuzikwendera, ariko kujayo nyine nawe nyine iyo nkubwiye ko ari byo bintunze, nibwo buzima bwanje, niko mbayeho. Ngo nawe wabishushanya ukamenya ngo ndabaho bingana gute muri izo miti zawe, ariko nkaja kuzenda ntacyo bitwaye. Nje sinagira nagira ngo ugende kandi ntagira akantu nguha, ndakugurira ipipi. Abaga abana si? Wenda sindaguharira rya umuseke banyunyusaga. Jezani. None se si igihembo? Gukorera ibyo bintu nabirenze kera cyane, ndi umuntu w'umugabo nkoraga amafaranga akagaragara. Kuja kwenda imiti bitarimo amafaranga 500 nje nawe ntacyo twavugana pe, sinkubeje, sinjo ngo nirari mujwa gihe gito ndaha. None se ubundi bwo ubwo muti gwo guraja no kugura ago mafaranga gose, kurinda watuma nguha ikiguzi kiguza ago mafaranga gose kandi? Byaba byiza rero wigiriye. Kandi ni kugira ngo ugende weho ukifite amaraso mashashu unyanyase, umwana si yasigarana nanjye. Uramenye. Zabindwanaho. Nyarutarama. Umva rero, gira uje kugungurira, ariko amafaranga ndagaguha uvuyeyo. Hari ico se dupfa kuba twagumvikanye ganshiriraho ku idirisha. Hagize ikigona kiyaguruka. Naga ndaje nihungure. Yego mama rero. Tozi ndaje muri izo nuza, muri izo mirima n'ibiki byose nsagutse. Dore ngahagitse hano muri ferabeto rero. Sawa. Gira unyanyase nyabunu ngwane hano ntasanga wereye. Habaye kurukuraho ibyo byatsi wowe ukarindagira, ubaye iki? Nabuze gusa amafaranga gasabe ngabuze. Ngo ubuze iki? Amafaranga sabe yarantumye. Ugabuze ute? Buriya nubwo yarantumye kunyarana ndagataye. Ego Bikira Mariya, mbese wataha n'amafaranga ntigagaragare? Yaragutumye ngo urwunge? Ngo nyine. Ehehe, reka umwicishe icaka araguha nyokore. Uramuyobewe, washakisha neza. Mbese haguruka ndebe. Rahira cyangwa ushaka kumucabiranya ngo murimanganye. Karagucurika akagucuranura ko nawe muzi nsabi. Wari wabijwe betura aragusongora ugwa munwa rukunshakamo ibiki cyangwa waba wagatayira ijya mu migwego. Ka igenda ryawe mporaga ndakubwira kugenda uri kudebeka amba kankwihorere. Kirimari nkuguze mfite agahe mafaranga, dore ndagenda ngiye kwa nyirabutarure mujyaniye izi miti ugira none wataha ukamubwira ko wagabuze. Uzi ibyo wabimubwira. Cyo turamaho nibyo birabimwemeza. Mama njaniye nyirabutarure ugu muti. Pa! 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 Ariko buriya agasamaki k'umurwayi niko kakubabaje. Musamaki w'umurwayi uzaja kuraba mu ngoyi ukabagwaisha. Ubu se reba akeneye ubuzima, yarwaye yareba. Twese nta buzima n'agasupu yarakeneye. Ja kuvoma ariko nkubwiye. Nje ntabwo ndajayo. Urajayo? Ntabwo nje najayo. None nutajayo urarara. Nutajayo urarara he? Ubu kuba square abantanye niko gahinda nzapfana. Baruturumayo. Ushaka kuzangwa hahari. Genda kandi uje urumva. Nje ntabwo nje naje kuvoma. Ariko kavuna ariko baruturuma ubu rukundebera. Nukurebera zi. Ndebera ukuntu yarembye, ndebera ukuntu yazaga. Bikoko. Bikokora. Kuri aho ngaho bimeze gute? Uriya mwana uzi unkubise. Ninde? Igasa y'unkubise. Kaseza gukubise mupfuye. Niyanshashe urasaza nicara arankubita. Ibyo nagutumye. Biri mu rugo mvuye. Nabishize mu rugo, ngerageza mu rugo usanga nta muntu wari mbisiga mu rugo. Nari mbizi ngo nkuntumye ingegera nkawe. Nari mbizi n'ubundi byose wabikora utanagira ngo hari ikintu kirimo mu byo wakoze byose. Papa ari. Ngo mwenga jyanye imiti kwa Nyirabutaro. Kwande? Nyirabutaro. Ana we, Yezu we. Suri kujya wenyine naje kuno kuyavoma sha. Baruturuma wanze kuja kuvoma. Nje ntabwo naje. Uri kureba ukuntu uyu mwana wanjye ameze akaba agiye kuba ari ugiye kwivomera koko. Oya oya shaka vuna mwana wanje yigadata we ubu nasigariye kubona koko. Oya aho ndebera koko. Ayigadata. Rambika akadomoro hasi. Baruturuma wabonye icyo ushaka? Wakibonye? Ubu uri kubona yakorora gutya ntabwo ku mugezi. Aruturuma nta mbabazi ugiraga. Reba ukuntu yarembye byo byonyine. Dore ngo kirazunguza urwo rutwa rumeze nk'urw'inkima. Ihangane sha. Ubundi ugumva umutima uri gusimbuka. Yego uje kwicara ngo gushaka imiti. Ihangane uraza gukira, ngiye gushakira imiti bambwiye. Ihangane. Bite sha? Amakuru. Ewe. Urugendo rwawe rumbanye rwo sha. Ewe. Kanze mere kubihera. Dore rero akabo kabitse mu igote ariko kanze ndakamwihe ni fagitire ibyo bambwiye. Bambwiye ni kimwe ni bibiri kugira kire byihuse. Ewe rero ni ukwasama ukamera nk'imakasi byose ukabirohayo. Gira asama asama neza. Mira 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 sibigende do kanze kanze gato. Mera nkusomeshe. Oke. Dagiye. Uraza gukira humura. Ubuti oya nta naguha ibindi. Mu kanya nibwo urongera kunywa ibindi. Oh. Nese sha wafashwe ute? Niki? N'uburwayi bwaje gute? Ako njye nta kibazo mfite. Ntabwo urwaye? Dore ariko abana disi we ntabwo bamenyaga ko barwaye. Ayowe humura urakira. Ubu waza no kubona kubera kwihagararaho kw'abantu ukaba urapfuye kandi uhari. Bisaba rero gukurikirana izi miti ukajya zinywera ku gihe ukamenya ngo ajya bambwiye ni sangahe na sangahe. Igihe wumvishije uzishaka uje urahita umwe urakira pe. Ndabwana nyoka gukurikirana. Ewe ubwo izi si ubundi nguha izindi aya ariko rugumana biriya ubwo ibi bino kureba ha ye kuje ariko mana yanjye akagahinda ubu ndagakizwa n'ikimwe abantu akahe gahinda. Izo miti ziri he? Singizi hano hano nk'ubu ninde wakubwira ngo uje urigira umuntu w'umuganga ko? Ariko umuganga none no nakubwira ngo uje uriye idarapo wishiraho ngo uvuga ngo uriya nzu ngo niho naje gucanga cy'abaganga. No si guha umuntu umuti ni guha umuntu umuti si umuti nta nicyo wari urakumugura nta nicyo wari uraje kugwahera. None ko utagiyeyo? Yemwe wankoye yingo amaze kunywa aranywa. Yemwe ko ibintu byose ni wowe kampara abandi bo ntibajayo. Icara hano ngiye kumududa izindi. Uko mvuraga zurakuzi nkoranaga nawe. Amba cohanyanya. Si nk'ibi ubyitereyemo gute? Ako mbyitereyemo gute? Nk'ubu abatapfuye igihuziye. Arabimira byonyine se. Asama zamura. Yamubanye byinshi akanwa kashari. Usutse y'urushi. Gerageza. Kandi nawe ni ukugotomera cyane. Ariko uyu mwana azishobora. Ariko bimira bunguri. Ubwo uramusomesha. Dai. Miramiranya byose miramiranya byose. Byahagamye. Ko ni ngo titabyimbye se. Urukumba bihagaza. Bumwe ibyo ngene usubira hariya. Nawe umuconcometse byinshi urakabiri. Namuhaye 6. Urukumva umeze gute mu nda? Ese wari uje aha nta mutuzanye, wari uje kumumarira iki? Wajyaga kubyitambika mutazi ko ari njyewe wabikontoreye kuva kare. Mbambasi ewe bari babuze abo batuma kugutuma, si wowe wakize umuntu ugiye guhuhuka. Uyu mwana rero turamutabaye ni impamo. Rwa rwongera urushize hereza se. Munda ubwo ni ibiyoka dore byasobanye bitangiye kwisobanura sha. Mutisi wagize gukizaga gutagukorogoshoye. N'iryo jambo uvuze ureka kaba n'injura igamba. Igamba si wowe uri umuvuzi nyaba. Ndi umuvuzi nyaba kizibisha gutangira niwe babwiye cyane nje babwiye. Zuri mugari. Nyuma bakubwiye kutagiyeyo. Yego rata ubyo ubwo guru gukora. Biragabanyuka sha sibyo? Biroro. Ubwo ni naguhaye mbere nibwo gukugezemo. Biroroha sha. Biroroha kuko ntawe wavuga ngo nkunyweye umuti ngo nibwo ngo birahita bibyemera. Ni gake gake. Ntiwumva nakuka kagiye. Uri gukora. Baba uri gukora. Baranavuga babura umuti ngo gutaje ngo kugaragure nyine bimanze bibi bigorana. Upfe usambe hafi no kubaga gurakora. Rega ni kimwe kibaga kiri kurwana n'ikindi. Babasirikare b'umubiri bari kurwana n'abandi basirikare. Kubaho no kutabaho bibaga biri kubisikana. Ntiyazimene ubu ni nk'umupfuda. Biraza guca ibiyoka by'abana, abana bagiraga ibiyoka bijagaraye cyane. Ngaho gukuguta ibijumba. Uraje mu rugo ryari? Ninagira mpereza ko wincura mwa. Ntabwo uzi ko ngasaguye ku miti. Uraje mu rugo ryari? Kwenda iki nsiga umugwayi. Umugwayi sara akazi uri kumukoraho ntiyabonye nyirawe. Umuntu ntacunga igihe inzoka zirisobanure. Nyirawende. Nsabe. Ntabisi nigi. Nzi ntari icyo babwiye ngo mukore. Nisi wa mukozi usanze atenje uri kumugiri. Ndukumugira nsogereje aho ari we mu nda arindi ubikoze. Ariko rero bagenzi banje. Ubu uyu mwana igihe uziye abatavuye mu mwuka. Aka kazi ntahari akanje ko waje urereka kukumfata nk'ikintu cy'igipapuro kiri aho ngaho. Nimba ari akawe kutaje kugakora mbere n'igihe. Ngwiki? Ko wakagwaniye ukakidumbukizwamo nta muntu warwaye gahunda nibyo biri gutuma umbwira guco ago magambo gaterwa nguko. Ahubwo iyo ugira umwaka usi. Uzi ko wagize nk'ikirobore we. Ubu wari uravuga ngo ndakuvuga ngo uyu mugwayi ni uwanje. Ni uwawe wamuvuga. Nicyo wamukoze. Ninjye uramuhembe ngo uyu Ubwo nguyu. Umuti gumucuramishije ntabwo ari urwa ndenyweye. Nta hari ibinini nsozerejeho. Ziba. Katari yaguye si kuvaga. Ibyawe birakora nyuma. Yego. Uje umugwenge. Yego. Buri umwuka igihe urabona. Haba habonetse impinduka atari uko ngeze aha ngaha. Ariko impinduka ntabwo ari njye wabiziteje mbere. Kaducungane ko ntarava nta gahunda zindi nari mfite. Igihe urwaye urakorera, ndakubwira aracari mu Rwanda. Si ahubwo wataha. Ahubwo wo. Wataha ukaja kundebera urugo bubikokora mwizere ntumurara nkuri iruhande, nkuri hafi. Bwire mama ngo nsabi. Ubwira nyoko ngo ndi bija. Nsabi dogiteri nsabi sha. Umukanishi Geregwari, umuvuzi Kabombo. Ibi bintu urimo ni ibi. Ahubwo si we, ibyo urimo ni ibi wowe jye ko ndi k'umurwayi. Ariko reba umwana. Mukomereye. Buzima komera. Kamera amakuru. Aya koko ni meza ta. Ko ari meza. Naho ubundi twaragiye turarwara turaremba, yewe ni ibibazo. Hamwe mwararwaye se? Yego. Hamwe mwararwaye? Aya mahoro si wagize ngo reka reka. Azwi icyorezo cyateye noneho ni. Urabona nimba ari twebwe byadukiye. None se nsa Ntawamenya. Ngo uyu mwana wanje mba namujanye mu bajanama b'ubuzima, none ndabimutekerereje, arambwira ngo niba nagiye kugura muri farumasi ngo ninje kumwereka imiti naguze, zana izo miti azirebe. Naziguze imiti, naziguze. Nazizanye. Naziguze. Nari nzizanye. Nzivana mu ntuza. None nziguze. Naziguze ariko. Bakizimpa bambwiye bati Yizigura. Kumenya ngo kandi nziguhe dore uko uzimuha niho wazizanye. None se nsa ko baguhaye imiti zifunguye? Twamuvuye no gukira, ubu yakize, nazimuhaye. Namuhaye agiye gukira. Yakize ahantu. Hanyuma se umurwayi ko nari ndi kumwe nawe nkaba nagutumye imiti, nagutumye no kumvurira nsabi koko? Ariko kuvura nabyo. Ushaka kunyiyegekaho wakibamba. Wararwaye mwana, utanyicira umwana. Maze Iyi nkovu iri kunyikubaho ngo bigende bite? Aha maze rero akubwira wice gitera wakwica ikibimutera. Kugira ngo icyo kimumutera rwose wahuhura gitera. Buriya kugira ngo umuntu azahazwe n'indwara ni uko biba byarahereye hehe? Hasi. Hasi. Ikintu mugomba kumenya rero, mugomba kumenya ko umwana agomba kwitabwaho neza neza muri ya minsi 1000 ya mbere. Bwira ababyaye. Muri kumva? Ababyaye. Mubwire. Uri kumva Nyirabutaro? Ndabyumva. Ukamwonsa neza, ukamuha ifashabere neza, ukamuhereza inkingo zose. Ibyo narabikoze. Ukajya umujyana ku biro ukamupimisha, ukamenya ngo afite ibiro bingahe, ukamenya ngo ese niba yujuje umwaka ibiro biri kujyana. Uri kumva nawe w'umusore? Ibyo Nawe byose. atabi nawe birakureba kuko mu minsi iri imbere nawe uzabyara, sibyo? Afite inkorora niyo yamugashuye. Mugomba kumenya ku kantu, sibyo? Kumenza nacyo cyafata. Iyi miti rero, mu izina rya Yesu, niko ndarota cyangwa iyi miti ninde wayiguze? Imiti y'ingurube. Ni Nsabi wabiguze, ni Nsabi wazizanye, nizi ngurube. Mana Isirayeli, n'ibi bintu turabigarukirize ko ese ko numvishe muvuga ngo mwayitanze, iyo miti mwayitanze he, mwayihaye nde? Ubwo ndi kubona ka Mutoni wagira ngo kasinziriye hano. Mbe Mutoni wasinziye iyo uje kuryama mu nzu? Uzi ariko rero nawe Niko. Nawe amaze igihe kinini atari guhumeka. Siwe ndi kubaza, iyi miti mwaguze ko numvishe ngo mwayitanze, mwayihaye nde? Wasomyeho. Twazihaye umurwayi. Ibyo umurwayi gusa. Uwuhe? Tugeze dusomyeho. Munyereke uwo murwayi. Uwuhe murwayi? Wamuhaye ibinini? Namuhaye, nje namuhaye 9. Ego ko Mana y'isi n'ijuru, ubwo si umbwira simba amuhaye ibinini 20, nkabwo amuhereza ibinini 11. None se nsawa ko muri kuvuga muri kureba uyu Wamuhaye mwana wanjye, menya mwamuhaye ibinini? Wamuhaye 20. Ego bikira. None se ahubwo umurwayi twari kumwe ko ari uyu nguyu? Yego. Ninde niwe mwahaye murwayi ibinini? wanjye. Ibinini 20 by'ingurube. Nyine mwabihaye nde? Cyawe wabihaye. Afite umuriro. N'ubu nyinya. Nyamara aba bantu bagambiriye kumbagirira Ari kuba rwose. muzima. Ukuntu yakonje. None se uyu mwana wanjye niwe mubihaye? Nose wari urwaye ni? Ngaho mama. Ibi nabivuze, nsabi nagutumye imiti, ntabwo nagutumye kumvurira. Nyagasani Mana, ubu sinoneho iri joro ndamenya ndaryerekeza hehe koko? Umujyanama ndwanaho rwose. Ushatse kumbwira ko ibi binini bitavura abantu, bitavura ikiremwamuntu, wagiye kubiha ubiha n'umuntu utarwaye? Ariko n'uyu wabitaza. Ufata imiti z'inyamaswa uziha umuntu. Njyanira ku bitaro, umpamagarire n'abayobozi bawe. Nyirabutaro, wisara. Umva. Wisara. Ukuri. Mube muri Ibi bintu byagizwemo uruhare na data, ni data. Ibi bintu n'uyu nguyu batumye. Ndavuze ngo niwe mubibaza. Ngaho ngaho ngaho. Urabijyana he? Ngiye ku bitaro, mpamagarire abapolisi bazi bajyana izi ngege. Si ku bitaro, urajyana y'umupfu, ariko noneho warapfuye. Yavuze ngo muceceke. Mbwa data we. Si wishe umwana w'abandi? Umwugwangeje nageze hano atapfuye kare, namuhaye ibinini atapfuye. Biriya byari ibyo kumworohereza, niwe umugaga. Nyirabutaro. Mujyanama ndwanaho, iki kibazo gikemuke. Humura, humura, humura. Nyirabutaro, ntagere. Ugume hano. Njye nahaye imiti umuntu utari kuvuga. Nageze n'ururimi aha rwavaga mu kanwa. Muha imiti. Uwo muntu niwe nahaye yo imiti. kumworohereza. Aro, ni kuri polisi. Baze bamujyane. Mudutabare, mudutabare, tubone Mana ikibazo ishobora gikomeye hano. byose, ndengera. Duhamagare abacukuzi. Babwire ngo ni ku Kakiyaga, babwire ngo ni kagasaza, ngo ni Urabwira ngo ni nsabi, babwiye ko ari nsabi. Babwire rwose kari kagasaza. Ndakwiyane. Kabura we. Ntugerekere. Ihangane uje kutuzanira mitiweli. Urabanza wifashe mwana. Sabi koko, mu gihe nari ngiye kugutuma, iyo umbwira neza ko ushaka kunyuza amabisi. Ariko si muyobozi, ubu ndi umwana mubi wo kuja kwica abantu b'abantu? Ahubwo ngewe ikintu Icyo nshaka kintu nakigambirira mu maraso ganje, ibyo bintu nabitekereza, muje murakabanya, muje nshaka murakabanya. kumenya farumasi mwaguriyemo iyi miti icuruza imiti ivura ikiremwamuntu, bakagenda bakayivanga n'imiti y'amatungo, iyo farumasi ni Ariko iyahe? nyereka nkubwize ukuri. Wavugije ukuri nyine, uvuge wongera gutoragura ibinini by'ingurube. Ariko kubitoragura Wari kwa gusaba he? ibinini by'umuntu, ninjye wari waje kugenda, ninjye uzi iyo bibaga. None ko utagiye, nako si wowe wagiye. Nategera iyo farumasi rero, ahantu habaga imiti ni muri farumasi ku mangazini iriya. Rero ni kure, urajyayo ugiye kuvura umuntu ugiye kugagara, yego n'ubundi yagagara. Ariko ubundi wasanga twagiye yapfiriye. kuzigura atari weho natumye. Ariko si ko wasize amafaranga ku idirishya, mweja gusanga nsanga agasaza kagasimbukanye. Ariko Muje narindagiye. none ku idirisha. Data, uyu mabuja yaje. Ndacyumva nkubwire. Arambwira ati mabuja, ati nako nsari. Bivuga ubivuye muzi kandi uvuga ibizima, ntungerekerere mwana we. Umva. Wowe wamanika amafaranga ku idirisha nubwo umuyaga guri hano hanze. Muze. Ugapepure. Muze, ndashaka nkubwire ahantu waguriye iyi miti. Rero nanje nahahiye bugufa, ntabwo nanjye ngo iriya duka ribagamo imiti z'amatungo, sibyo? Ariko ndebera ubu kavuna yarembye, none reba Mutoni nawe muramwana. Muzi. Yewe we. Yaje we. Ariko si ibi birakemuka. Si uvuze ko ibyo binini ari iby'ingurube? Babihe kavuna. Uzi niba ari kavuna urwaye. Umva, muzi n'ikindi? Ibinini akaba ari Muzi iby'ingurube. n'ikindi? Munyure hano tugende. Ngwanaho mujyanama Oya. rwose. Munyure hano tugende. Kavu, ihangane nzanire mitiweli mu nzu, shanjane Mutoni ku bitaro yagende. Ariko hari igihe gitumye umwana agagara. Ariko reka Tubimuhaye ari muzima, tubihe umupfu umurwayi. Wareka kumva inkuru z'aba bateka. Muri abasazi, muri bazima, muteye mute? Bafate se nsiga ubafashe. Mubumbye muri he bumba? Ukora kidafora umwe. Ariko rero. Ariko rero iki, ibi bintu mwishoyemo, umuntu ubijyamo ni umuntu ubifiteho ubumenyi, muri kumva? Wabiherewe uburenganzira, ubifitiye n'iki, n'impamyabumenyi. Muri kumva, wabihuguriwe ku buryo buhagije. None mwebwe mwagiye muri dumbakuza, muri dumbukiza, mujya ngo kuvura ibintu mutazi, ibintu mutize, mutigeze munabona. Data. Ni nsabira. Uvuze ni data photocopy. Ni nsabi original. Ni data bijo bijageregwa. Ahwi nsabi. Mwumve mwa bagabo mwe. Amaraso k'umwana wanje kazakuba. Amaraso ku maraso gajanye. Mu maraso gajanye. Ha, wagasutse kuri data si wowe muregera. Gamucumureho nsabi, ntari wowe wari wagiriye icyizere. Mureke mbabwire, sibyo mwa bagabo mwe? Kuko muri babiri, imyaka babakatira ibyo ntibindeba. Ntabwo nzi ngo barabakatira igihe kingana gute muri gereza. Bagafunge kagwemo. Mbese. Bari barabambwiye. Ubasigura kwikanga ngo inde wagiye kuja mu binini, mu miti, wavuye hehe, uzijya kuvura hehe, wakoze hehe? Ni nawe wabonye bari guhereza umuntu ibinini mu buzima bwawe? Ariko rero umva, mujyanama w'ubuzima, nje nagezeyo barambaza bati: "Mbese yarwaye ini birakomeye?" Bampa izo miti. Ubwo rero niba bagize ni ingurube, simbizi. Ngaho nyumvire. Ndababwiye ngo rero ntihagire umuntu untera impuhwe. Ndababwiye munyure hano tugende. Cyabigenze. Tutahe. Ndababwiye ngo munyure hano tugende. Bajana mujana. Kanigire gukaragirira insina zanjye. Sa ntungore. N'inkoni yanjye mbe ni. Ntungore. Nibyo bigize pata. Nyura hano tugende. Eh? Nyura hano tugende. Tujeze. Ugiye gufunga umutwe. Mujana, ibi bintu binkurikiranira, nje njanye umwana ku bitaro. Ngo tuje kureba abacukuzi, byarabye byarangiye. Ndakubwiye ngo Abikoze nyura hano babizi tugende. kandi babishaka. Nyura hano tugende. Ariko se nyirabuta, ubu ibi bintu natinyuka? Babarira nsamba, bari utansembu. Sa munyure hano tugende. Babarira. Murabona uzarindengera, uzarindengera. Munyure hano tugende. Ubu ngubu ko nari nizaniye n'umuntu wo kubindebera, iyo utabimuhaye bapfushije uruguru ko. Bifata, bifata. Inde bihensabi bihensabi. Amafaranga ku Fata meza. Mwana. Njyana umwana ku bitaro. None we fata, reka mwico gikora. Ndakwiyana. None se nyinjura bijana.